Ya navugaga rero ku ikipe ya ya Bugesera irimo yitegura match yo kwa gatandatu ya Kiyovu. Ariko ko Bugesera yitegura nako na Kiyovu yitegura. Cyane. Kiyovu isanzwe ifite ikibazo cy'abakinnyi bake twabigarutseho. Ariko muri aba bakinnyi bake nuko harimo nabandi none batazakina kuri ibibazo by'imvune. Barimo witwa Kazindo. Sicyo biganira. Yego yego rwose yavunikiye kuri match ya Marina. Kazindo ntashobora gukina match ya tuzikurikiranye. Uyu mudefenseri nawe uribaza Kazindo byagenze bite uyu muhungu yigeze gukinira gasogi defenseri Kiyovu yaguze miliyoni 8 z'amafaranga y'u Rwanda yasinye imyaka ingahe 8 yasinye imyaka 3 ndabyibuka ko kontra yiwe papa we ari we waje kuyisinya ufite papa we wakinaga n'umupira yaje kwitaba imana ra mu minsi ishize birashoboka yitabye inama imana mu minsi ishize papa we yakinaga hano mu ba muri ekipe bitimena ya hano rwose Kicukiro irimo ba America Manzi team manager amavubi n'abandi numva hari igihe twakoranye imyitozo ndabyibuka ko ari waje gusinya kontra y'Kicukiro nari impari rwose ku biro bya Kiyovu Sport hano hafi ya station hano hafi Juvenal rwose amuzana aramubwira ngo muhungu wanjye sinya nta kibazo cyo gihe Juvenal rwose ari mu bantu yanaye amafaranga menshi nka miliyoni nk'eshanu amusigara meshatu so uyu muhungu rero Hitimana Claude yarabikomojeho yagize ikibazo kimvune kuri match ya Marine kubera ko yabanje gukina gatandatu axe yakinamo Makenzi n'uwo bita Timbo noneho Kiyovu Sport irebe buryo match irimo kugenda barebye uburyo bitarimo gukunda bahita babwira bwigaruka muri axe uyu mwana age kuri gatandatu kubera ko arimo kutwicisha ku munota nk'uwa 80 yavuyemo avunitse so rero mu bakinnyi bakoze imyitozo ku munsi w'ejo ba Kiyovu Sport barimo barakora saa 9 kuri Kigali Pere ntabwo arimo arakora imyitozo ntekereza ko yari absence ikomeye kwa Kiyovu Sport nubwo DM yaje yari suspend kuri match na Eric yagarutse yego yaje ariko nyine urumva biracya ziracyapfa bitanihira n'abakinnyi bake bari wifitiye nabo batangiye kuvamo niwe wenyine se undi yitwa Jibril Jibril uramuzi wa mavi umuhungu ufite amaguru ameze gutya Jibril ndamuzi uramuzi yitwa Mukunzi Jibril yitwa Mukunzi Jibril umuhungu wakuriye muri La Jeunesse uyu muhungu nawe rero yagize ikibazo cy'amavi buriya ku buryo ngo bateganya kumubaka uyu numwe mu bakinnyi Kiyovu Sport yambazaga iburyo yambazaga ibumoso yambazaga hehe ahantu hose ariko uyu muhungu yagize ikibazo cy'ivi yaravunitse nawe ntazagaragara mu bakinnyi bagomba kugaragara kuri iyi match so bivuze ngo ku ruhande rwa ekipe ya Kiyovu Sport nibo bakinnyi babiri namenye batazagaragara muri iyi match kereka habayemo guhinduka giye akaba yagaruka byihuse uyu munsi agasubukura imyitozo ariko abandi bamaze kugaruka bivuze ngo bagaruye Eric arahari nyuma yo gushwana n'umutoza ubu none arahari umurax umusore wo mu Burundi bagaruye DM bivuze ngo nubundi kuri kabiri ni Makenzi gatatu ni Kanavaro axe yabo izabirimo Eric akinane na Timbo niko mbibona kubera ko giye adahari hanyuma DM akinemo hagati mu kibuga akinane na Sharif Bayo zaburi ku munani Juma namenye ko asiga akina ku icumi siga akina nyuma y'umwataka uruhande rumwe rukiryo Kevin Rushibura urundi ruhande Denis Mutangazaji Hatake Desire hanyuma Hatake Desire kuri benchi hariho Kamoso wawundi wabaga muri Bugesera umwaka ushize Sisinyo umuhungu usimbura Makenzi kuri kabiri ni umuhungu wakinaga muri Vision bazamuye nawe Gakuru yagarutse Gakuru gatoya utoya Gakuru wigeze gukina muri Rutsiro muri Kiyovu Mediateur wavunitse ni Gakuru yitwa Gakuru ko muri umuntu wahubwa akina muri Vision muri Vision no akina muri Deuxième Division kama muri ya Jeunesse muyihe so rero abo nibo bakinnyi Kiyovu ifite kongera haba junior mu yandi magambo namenye ko Kiyovu yakaniye yakaniye gukanira bakaniye imache bayikaniye president nta uhari ariko hari mapine nka vice president none arimo kwatending arahari kugira ngo barebe ko babona amanota bona bicyo basabye bavuze bati Ferwafi du musifuza uri netre azaza cu rubanza araramye twebwe na Bugesera turi indembe byiri tugomba kwicana iyi match nzayikana nanye nzaba ndi kuri stade yani magambo ariko abayovu bazaze biteguye ko iyi match iremereye hanyuma Hitimana Claude nawe amakuru menye meza nuko wa mwataka wawe ibyangombwa bimaze kuboneka none anga ubwo Hitimana araje twinjize muri Bugesera duhi donito Bugesera narababwiye nti iyi match ishobora kuzasiga zimwe mu mpinduka ejo president yaranayibabwiye rwose gahigi rega nubwo ikipe yatsindwa tukataka hari ingingo cyangwa tukataka abakinnyi tugera dute ariko
ndagira nkomenyesha ko buriya ibintu byose bituna biturunira ku mutwe wa president w'ikipe Gahigi niwe umuriro ugarukaho niba hari nyenga ashobora kuza umwaka ushize w'imikino akaba ararwanaga no kutamanuka ikipe karuka ku munsi wa nyuma umwaka wabanjirije hari ingingo adahari ikipe irukuka ku munsi wa nyuma ikina na AS Kigali mbere yaho niko byari bimeze urumva president nawe ntanu wabikwepera bizagenda bite bizarangira ryari uko gusoza sezo imitima y'abanyabugesera ihagaze uko byagenda kose nyine Gahigi nawe agomba gushaka uburyo rwana nabyo ari nayo mpamvu nawe ubu ngubu pressure ari ingingo ariho pressure abakinyi bariho ko dinyo ti manager arambonye suko se garutari ingingo mu kubyibwa pressure iri kuri buri wese ariko cyane cyane kuri president jo rero yababwiye amagambo akarishye cyane arababwiye ati gutsindwa ikiyovu sinkeneye ko byumva amatwi yange bishobora no gusiga zimwe mu mpinduka ubwo rero uwo striker bibe rwose ngo uramusekeje ngo kuvuga mutangazaje urabeshya ntabwo yazi ko tumwita bibi deni tumwita mutangazaje bibi message ze zari ziremere nahisemo kujya kure rwose ariko nizere ko arimo kubona ukuri Kiyovu Sport ejo ndi yanyarukira ambwira ngo baba umufana umwe yaba babiri Kiyovu Sport aho izajya hose bazajya kuyikurikira ngo bazajya bayiherekeza ubwo rero bashobora ko ari muri ba bandi bake cyane bajyanye n'ejo bundi igisenge njya kunyagirwa bamwita Kaisa nabo bibicu fana bimena wa Kiyovu rwose bamwita ngushya Kaisa nabo bibicu so ubwo rero iyo match iri ku wa gatandatu iyi match ariko Bugesera igomba kwitsinda anta igomba cyangwa igomba byanga bikunze Kiyovu Sport antara kwenga yakaniye nese urumva Bugesera itakaniye ubu hari ingingo y'Ikiyovu yarayitoje ariko hari ikintu numvise abakinnyi ba Bugesera ngo bakishimira burya gukinira hanze y'ikibuga cyabo kurusha uko bakinira mu rugo ikibazo nuko nabonye aho batsindirwa se mu rugo barahakubitwa cyane siho turi yabasanze ikabagarika bitatu kuri banganyirije na Etenseri no banganyirije na Gasogi no banganyirije n'amagaju kandi ubwo urumva n'amakipe mato atari ku rwego rwayo nubwo nahanze nabwiha kubitirwa ariko buriya ngo at least n'umwakurize ngo rw'ibyo bimeze iracyadukunda yake iyi yari match ya gicuti kipe y'Imana ko ndwe inteye mu bwobara eh wana kabisa bigenze bite se komeza itima birakomeye biciye mu bya bintu byawe ciye makara ndagukizwa n'iki ubwo rero urumva ko urumva ko Gahigi yabare kuri umuriro nawe bari kumurikuriraho ifite striker mucya ukomoka mu gihugu cya Nigeria bagomba gutangaza bari bategereje ibyangombwa bye Gradinya duha amafoto ariko turi kuri nkuru byarangiye ngemenye ko mbonye umuntu wa Bugesera ambwira ngo no muri Ferwafa ambwira ko ibintu byarangiye ubwo rero azakina ajye abonye ITC Gradinya duhe rekuri icyo bitimiriro bive mu nzira Ronaldinho Gaucho nabo bari kugikaranga bari kuri pressure kuri Gahigi rero bande tuje pressure nawe ikintu namenye kuri Gahigi bari nyinshi buri ikintu namenye kuri Bugesera yita imana namenye ko Bugesera yakosoye ibi bintu sinarimbize nabimenye ejo bundi kanyezo Imana hari yabiduhisha Meya Mutabazi yaricaye mu nama n'abayobozi b'akarere ka Bugesera baravuga ngo tugomba kwirinda ko Bugesera izongera kwicara hahantu habi mu mpera za sezo buri mwaka bahitamo kuvuga ngo niba duspendinga miliyoni zitari hasi ya 30 muri match ebyiri za nyuma zo kugira ngo turamuke cyangwa ntitugedeze mu division kuki izo miliyoni zitaza mbere ngo zidufashe kubona amanota atatu rimwe na rimwe abakinnyi bitwazaga ikibazo cy'ibirarane mishahara ikibazo cy'amarokiretema kuva Bugesera yabaho kanyezo kugira ngo umve komeye yahinduye ibintu niyo mpamvu muri rugomba kuza ku buyobozi bwa Bugesera nibwo bwa mbere mu mateka ya Bugesera itanze rokiretema zose kanyezo hamukinyi ni urabona za rokiretema Bugesera atangaga ibigiri ikagusigaramo eshanu wabuye yakuguza umunani ikaguha imwe ikagusigaramo zirindwi yakugura eshanu ikaguha ebyiri ikagusigaramo eshatu umukinnyi wese witwa ko ari uwa Bugesera waguzwe kuva ku mwana kugera ku mukuru
yabonye kashi yiwe kashize ayo mafaranga yose kanyizo ni nshuti ya arakaza makarture mubaze mubaze hari deni gikirarane cy'umushahara kugira ngo ubyumve cyane abakinyi ba Bugesera kibugesera ikora imyitozo haparitse imodoka nk'esheshatu z'abakinyi tero kirite mabara yabonye nyine bagura imodoka none se ubwo bari ba miliyoni bigiri aba miliyoni 5 ariko se kuba ari gukina nabi reka none umbwire Vestine imishahara yongera yihagarike oya nano ntabwo ahora umuti barya ngo tubwire Vestine yongera ahagarike imishahara ahubwo nyine turebe twinjye muri equipe turebe ya yari blague ari kibazo mu byukuri ubu ngubu icyo nashaka kuvuga nuko nta excuse nta rwitwaza buriya washobora kwegera umukinnyi ukaba terese kumbo nujye muri duel ukagwa kumuntu ujya muri duel ntiwiyangaje nagira ngo nturya ahubwo yati ndashonje mazane ntahembwa kandi ukabyumva none se ko umushahara none wabonetse kare kiritoma kabonetse kumbo n'uburyo umukina ko ngiye narebye match maze kura match zabo nk'eshatu muri eshanu ubona nta ubona nyine badakina by'urwanyi barwanirira ikipe ari nayo mpamvu na Francis yababwiye ati niba mubona ari iki kibazo sinshaka ku ikipe y'abandi izongera gusoza champion nkuko yasoje umwaka ushize abanyabugese n'imitima ihagaze mumbwire niba iki kibazo ngende kare ngewe ndi mfura ngenda kare yababwije ukuri mbaye niyo mpamvu iyi match rero yo kwa gatandatu umusibejo ni kufa au kupona iyi match iraza guteza ikibazo noneho icyabaye ikindi kintu gikomeye hitima ubu musaruro mucyo uri muraba muri Bugesera ibyo warukomojeho gahijya kitaba urajya gusobanura ntiwatubwiye ko ikipe nibona ubushobozi nibona amafaranga nta kibazo na kimwe gihari abakinnyi ba Bugesera namenye ko lokale byageze ku rwego urumva byageze ku rwego rw'uko ubu noneho bagiye gushaka uburyo babikosora abakinnyi ba Bugesera byageze ku rwego namenye ko barira ku muvandimwe bita Gatete wa hariya mu Bugesera Imana aramuha niho barira kwa Gatete ikintu na ikintu namenye abakinnyi ba Bugesera bagezana bitwaza bavuga ngo iyo bari ngo inyama ngo zinka ngo ziraba ngo ntabwo ngo zituma ngo bakina neza basaba inkoko n'ukuri kw'Imana njye amakuru ngo uhaye niye nayo mpagaze ijana ku ijana inkoko byagezana abakinnyi ba Bugesera basaba inkoko ubu nizo barimo guhabwa hitima barimo kurya inkoko mbere ya match ubu yanike wa murengezo wa nisamani abakinnyi buriya ni ikibazo gikomeye cyane byageze kuri rwego abakinnyi ba Bugesera bavuga bati dukeneye inkoko barimo barahabwa inkoko barahabwa ikintu cyose usibye no kuvuga ngo akarere kishyura abakinnyi ba Bugesera imishahara n'ibindi namenye ko kuri konti ya Bugesera hari icyo bita za miliyoni ziryamye ukanyezo ubu nta kintu na kimwe gihari ahubwo icyo yita Imana komoje unemera niba gahigera ababwije ukuri n'ibizima kubera iki abatoza bahemberwa ku gihe abakinnyi bahemberwa ku gihe ubwo nawe icyo ugomba kubabaza nk'akarere n'ikitima ni umusaruro murajya mu kibuga mubarane ni nayo mpamvu kuri Bugesera tugiye kubigarukaho mu kanya breaking news amakuru yo mu nda y'isi nuko tugiye kubereka imari nshya Bugesera ngo yasinyishije umukinnyi mushya rutayizamukomeye cyane Bugesera yasinyishije ugomba kugaragara kuri match ya Kiyovu Sport kuri wa gatandatu.